Hey! Ni wowe? Umva rero nkubwire. Ubu mvuye mu rugo, ndi kujya kukureba, ariko ibyishimo mfite ndumva nanjye ubwanjye ntabwo nzi ahantu biri guturuka. Ariko mana, wabyo wamwishe ngo ni umunyerondo. Uriya mujama tugiye kwiba, wishe ngo ni umunyerondo. Buriya rero murumva ntabwo urayankanga ibyo bintu byo kwigira ngo ni umudemobe, ngo yagiye mu gisirikare. Niba yagiye mu gisirikare, nanjye nagiye mu bapfumu. Aka kantu urakazi, aka kantu urakazi. Nako mu Bugande. Tanzania hano hafi, urabizi, Tanzania ni gereza. Hariya niho kaka wanjye aba, kaka wanjye kandi afite imyaka 205. Urumva rero ibintu yibitseho ashobora kuba n'isika z'abazima zose. Ahubwo wowe reka nkwereke mo, tureke gutinza ibintu by'imihanda. Burumva ngira ntitwumva, ariko n'icyatwumva nakibika mu mababa. Afite na televiziyo mu nzu ya flat. Ntabwo tugatinya. Wowe nuzana ibintu byo kugatinya, ushaka kwirukanka, uwo musatsi ndawupfura usigayeho. Ubizi se man? Ibyo byo kwigira ngo ndabizi n'ubwanwa bwawe butari sérieux, ndakuzi. Iyo tukwiye tugeze mu gikorwa cy'ahantu hari ijeya, uhita utinya. Man, nakumye. Kariya kagabo karazi ni akazingo Iyo ntabwo tugahe nyina. Akazingo. Inzira ni iyi ngiyi, tumanuke, tumanuke. Si umwana wajya ugenda gakeya, uragira n'uwo musatsi usigaranye uzaveho, nta bwenge ugira. Twese tugenda icyanjye kuko gushesha inzira. Narakubwiye ibyo bintu byo kwihuta, ndaza kugucishamo ishyura, uraza kumbona wowe ntumbwire. Ariko si umutima ko numva utagiye utera cyane, niyo utuze cyane nawe ugiye. Stop, stop, aha ngaha ni aha ngaha. Naha? Ntabwo kagomba kuducika. Cya gisambo mo kirampamagara, nahumure, televiziyo turayimushyira mu kanya mwana. Ahubwo reka nkwereke, numvishe ahantu ngo kuba ari akadimobe, reka mbaza nohereze imyuka yanjye mibi kugira igahumanye guhite gasinzira. Ariko nta bintu bya data, noneho uretse mbanze mufungire ninjire, uze nyuma, uze nyuma. Noneho murumva, mfasha nkwereke, njye ntabwo njya kumenya abantu nk'aba ngaba. Ntabwo ngarutse, si ikibazo se? Nsanze n'ubundi hameze neza, inzira iratunganyije. Wowe nabanza ugereyo, banza uzane ngufashe. Wowe banza ugereyo ndebere, njye nshobora kuba ndebye nabi. Bana baze ngo twe ngo bitagira amazi. Inkuba imbi ase ni mu bapfumu. Ngo iki? Mubiswe ngo bitagira amazi ku karubanda. Ku karubanda umuntu uzana ibintu by'ikiburi. Ah, byihorere. Ntabwo urakoze ahubwo ntera mbatasadutse. Uyu murongo urimo se wagira ni agashoka bawukubise? Uwo nguwo. Uyu nguyu ni wo wavukanye. Hoya. Wajya umenya ko wavukanye ibibazo byinshi, uretse mwongere murebe. Nawe ugenda. Sinzi impamvu ugenda. nta bwenge. Nawe ugenda urebe. Nyine winjyana njyana. Ugenda urebe. Njyane n'akaboro kanjye. Kajyana ukubitane nako ariko iriya nkubira. Inkuba sehe kawe, numva ibintu utangiye kuntera ubwoba, utangiye kumva neza, nta kintu ndi kubona habe na kimwe. Injira vuba vuba. Ninjiremo. Umwe ari babiri, undi agiye. Sinzagiye. Hindukira undebe. Niko sha, wari uje gukora icyaha? Nje gusenga. Wari uje gusenga? Yego. Udasa n'umuntu uje gusenga. Utansubiza. Nje gusenga fana. Ubundi njye ni gute mvugana nawe ugihagaze? Umuntu uje gusenga asa nawe. Turasa n'Imana. Bivuze ngo iki? Turasa n'Imana fana. Njye ni ibiki wishyize ku mutwe? Ni direge z'abarasa. Uri umurasi. Umurasi. Ako sha, usa n'ikirara nafunze ejo bundi naharanguye. Oya fana. Hariya. Niko sha, manura amaboko. None se umuntu ngo muri kumwe yagiye? Ngeze niba yajya apana. Ntabwo ubizi? Ahangaha harya ngo wari uje gusenga? Eh. Ugiye no kuhaburira ubuzima bwawe rero. Igihe wari ubyiteguye? Iri mu mubyeyi. Ndi umubyeyi wa so, wa nyoko, narakubyaye. Niko sha, ibintu ni bibi, amahitamo ni abiri: gupfa no kurokoka. Urahitamo iki? Gupfa apana. Gupfa? Eh. Ufite umutima ukomeye, ndi kubibona, ariko mfite amakuru ngo muri mujini ukomeye. Apana. Umuntu wagushitse rero ngo uze guhomanga izindi gipangu, uze kwinjira mwangawe, uze gushyiramo urwo rutwe rwawe, muzahurire ukuzimu.